Nimunyemerere dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 26. Turasoma duhereye ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 18. Ibyakozwe n'Intumwa, ibice 26, umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 18. Urakoze. Ngikora ibyo ngi Damasiko mpawe ubutware ntegetswe n'abatambyi bakuru, nkigenda ku manywa y'ihangu, mwami, mbona umucyo uvuye mu ijuru urasha Urusha. Urusha uw'izuba, unsangana n'abo tugendana. Twese twikubita hasi, numva ijwi rimbwira mu Ruheburayo riti: 'Sawuri, Sawuri, undenganiriza iki? Biragukomereye gutera imigeri ku mihunda.' Nanjye ndabaza nti: 'Urinde, Mwami?' Umwami aransubiza ati: 'Ndi Yesu uwurenganya. Ariko haguruka uhagarare, kuko igitumye nkubonekera ari ukugira ngo ngutoranye nkugire umukozi wanjye n'umugabo wo guhamya ibyo ubonye n'ibyo uza kubonekera Nzakubonekera. n'ibyo nzakubonekera, ngukize ab'ubwoko bwanyu n'abanyamahanga ari bo ngutumyeho, kugira ngo ubahumure amaso, nabo bahindukire bave mu mwijima bajye mu mucyo, bave no mu butware bwa Satani bajye ku Mana, bahere ko bababarirwe ibyaha byabo, baraganwe n'abejejwe no kunyizera. Amen." Mwikirize ngo amen. Ntewe iteka cyane kuba ari jyewe ugiye kugabura ijambo ry'Imana. Bishimiye Imana, Imana ihabwa icyubahiro. Nshimiye kandi ko mbabona imbere yanjye mwiteguye kwakira icyo Umwuka ari bubahe. Aya ni amagambo dusoma, tuyakura mu bice 22 n'ibice 23 n'ibice 24 na 5 na 6 na 7. Ni amakuru avuga kuri Sawuli gusa, cyane cyane amuvuga ari imbere y'abacamanza no mu ngendo zikomeye ajya i Roma. Bibiliya iratubwira ngo uyu witwa Sawuli yagize umugisha wo kubyarwa n'ababyeyi beza bayobotse idini y'Abayahudi, bubahirizaga amategeko ya Mose. Ise amaze kumubyara abonye ari umwana w'umuhungu, murabizi ko mu muhango w'Abayahudi umwana w'umuhungu niwe watangirwaga félicitations ko babyaye, ntabwo ab'abakobwa byabagaho. Yemwe ni nawe washakirwaga ishuri ryo kwiga. Uyu muhungu aza kugira amahirwe abyarwa ise yaramaze kugura nationalité y'Abaroma, kandi muri iyo myaka nationalité ya Kiroma yarahendaga, yaguraga amafaranga atagira ingano. Asanga se yagize amahirwe yo kugira agafaranga, agura iyo nationalité. Noneho abana bose bavuka bavukira muri nationalité y'Abaroma. Kandi kuba Umuroma icyo gihe ntawagukubitaga, ntawagufatiraga mu nzira, ntawakuvugagaho, bimeze nko kuba Umunyarwanda uyu munsi. Iyo uri Umunyarwanda uyu munsi mu mahanga, kuri za aéroport ugenda wareza agatuza. Ejo bundi na Addis Abeba ni nkashaka kuvuga Ikinyarwanda ngo numve ko hari unyumva. Ubu Munyarwanda arahenda. From Kagame, bavuga ati: "People from Kagame, ah, people from Kagame, ah, people from Kagame." Arahenda. Nibutse ukuntu nari muri Tanzania yanjye, njya muri gari ya moshi, mfata ingofero ndayikwikira, ngira ntya kugira ngo batamenya ko ndi umunyaru. Muri 96 ndakwikira, njya muri gari ya moshi, maze igiswahili ndakididibuza, aho ihagaze bati: "Wanyaru, wanyaru toka, wanyaru toka." Ariko uyu munsi wa none, wanyaru ingia, nta wadutuka. Nabyo mubizamure ishimwe imbere y'Imana. Sawuri agira amahirwe, avuka ise afite ijambo muri empire y'Abaroma. Ikindi, agira amahirwe, avuka se akora trading, akora ubucuruzi muri empire yose, kandi empire yari nini, muri za Etiyopiya, muri za Libiya, muri za hose aho ngaho Abaroma barahageraga. Sawuri avuka muri uwo munyenga. Ise amujyana mu ishuri, aravuga ati: "Umwana agomba kwiga amategeko bwa mbere na mbere, akiga amategeko y'Imana." Agize amahirwe, asanga hari umwarimu w'agahebuzo witwa Gamariyeri wabaga i Yerusalemu, baba ariho bamujyana. Ni nk'uko uyu munsi wajyana umwana muri Green Hills cyangwa se ahandi. Sawuri aragenda ariga, maze aba intiti. Muvuge ngo aba intiti. Amategeko arayiga, yiga amategeko ya Mose, za ntuzice, ntuzaza, ibyo bintu byose arabyiga, aragenda aba umuhanga. Arangije imyaka 12, bahera ko bamujyana ajya kwiga mu Bagiriki, Ikigiriki arakiminuza, maze aragenda araminuza. Ibyabaye kuri Kirisito byabaye adahari, byabereye i Yerusalemu we ari mu mahanga. Igihe kigeze aratahuka. Najyaga ngira ngo amataratara umuntu wese urangije université arayambara, niko nibwiraga, ariko mva uko nkeka. Amanuka yatuyemo, agaruka i Yerusalemu. Abantu bose bamubonye bati: "Sawuri yaje, Sawuri yaje, umwana wo kwa naka yaje." Ageze i Yerusalemu, ripoti ya mbere yahawe abatambyi bahabwa: "Turakaza neza, uvuye kwiga amategeko." Kandi se yari yamaze kumuhitiramo choix yo kuzaba umutambyi mukuru, akaba rabi, nawe akazajya aramywa, yikubitwa imbere. Ajya kumumurikira abatambyi. Ntabwo nari mpari, ariko mva uko ntekereza. Ndaje kugira ngo dukore, nicyo nziye, kandi mumbwire ibibazo byose byaba bihari, duzafatanye kubikemura. Baramubwira bati: "Ikibazo cya mbere, hari umuntu uherutse gupfa. Uwo muntu rero ubu affaire ye ituriho, kandi twe twamugambana. Ariko tega amatwi wumve, yicaga amategeko ya Mose, akabwira abantu kwikorera uburiri ku isabato, akabwira abantu kugenda ku isabato, akababwira ko Mose ntacyo amaze." Baravuga ati: "Rero ibyo tumaze kubibona, tuza kamemu kumucira urubanza rwo gupfa. Arapfa, ariko ikibazo kiriho, nyuma yaho yaje kuzuka." Mumukomera amashyi wazutse. Uwo muntu yarazutse, none affaire ye rero yagarutse, yamamaye, arimo aragenda agira abantu benshi, kandi ubu turimo tukubwira amaze kugira ibihumbi muri Siriya, amaze kugira ibihumbi muri Yerusalemu, amaze kugira ibihumbi muri Galilaya, amaze kugira ibihumbi muri Samariya, amaze kugira abagabo n'abagore babaye abayoboke be. Uradufasha iki kuri icyo kibazo?" Havuga ati: "Ni munsi nyiri inzandiko, please, munsi nyiri inzandiko, aho bari hose muhambwire, nzahakikisha ari uko bose nabarangije." Bibiri atubwira ngo bamusinyira inzandiko, bamuha ama escort, aramuherekeza, abanza muri Siriya. Ariko Bibiliya atubwira ngo abantu bose n'abakristu bari bamenye amakuru y'ibiri gukorwa n'ibitegurwa, maze ngo nabo ntibagira undi baregera, ahubwo bapfukama imbere ya Data. Reka nkubwire, ujye uhaguruka upfukama imbere y'ikibazo, kizikemura udateye impaka, kizikemura udateye induru, kizikemura. Mbwira mwene so ngo kizikemura. Aya mavi aya. Umuntu asenga arira, akagusengera arira. Ayayayayay. Ngo barasenga, barahamagara bati: "Data, Sawuri araje rero, twamenye ibyo yakoze i Yerusalemu, yamaze abantu, natwe aje kutugeraho." Kirisito abyumva ari mu ijuru. Komera Imana amashyi mwe. Abyumva ari mu ijuru, aravuga ati: "Nimwicecekere, turibonanira." Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Sawuri ngo aragenda kuva i Yerusalemu ujya muri Siriya. Icyo gihe bakoreshaga iminsi 7, ubu ni hafi kubera moyen de transport. Ngira ngo dogita yabaye yarabizi, n'abandi hari abagiyeyo. Bakoreshaga iminsi 7 icyo gihe ugendera ku ndogobe, ku mafarashi. Uyu munsi ngira ngo ni umunsi umwe se cyangwa amasaha ku ndege, cyangwa se ko ni igihugu gihana urubibi na Isiraheli. Umwanditsi yanditse igitabo, ngo yari yamaze gukora idosiye, avuga ati: "Ndahera ku bapasitori, nkurikizeho abadiyakoni, nkurikizeho abaririmbyi n'abandi bose babyishyizemo, kandi uwo nzafata ni ukumuboha, nkamuboha uko Abaroma baboha, nkamwambika imbago mu maguru no ku maboko, ubundi tukibonanira." Ngo yurira ifarashi n'abasirikare, babwira ati: "Mwariye karungu, tugende." Umva uko Bibiri tubwira ngo ageze mu nzira, ngo hari ku manywa y'ihangu mu ma saa 6. Amina, amina. Ngo hari ku manywa. Bwira mwene so ngo wabona wa wundi Imana imufashe kuri aya manywa, nawe wabona igufashe kuri aya manywa. Ndakwifuriza ko igufata kuri aya manywa, aya manywa y'ihangu, Imana ikore ku mutima wawe. Ngo arimo abitekereza atyo, ngo agiye kubonayo abona umucyo umaze mu ijoro, ngo shyu! Ako kanya yikubita hasi yubamye, ahanuka ku ifarashi yikubita, n'abasirikare nabo bahanukaho bikubita hasi. Ijwi ngo riraza ngo: "Sawuri, Sawuri, unshaka wiki?" Bwira mwene so ngo ugushaka abashaka Yesu, uwakwishyizemo yishyizemo Yesu. Ongera umumbwira uti: "Uwakwishyizemo yishyizemo Yesu." Kandi ntibizatinda ko Yesu amwereka ko udakorwaho. Reka nkubwire, ongera umumbwire uti: "Twebwe ntidukorwaho, hari umugabo udushyigikiye, hari umugabo waduhamagaye, hari umugabo wadutoranije, atubereye maso." Muzamure icyubahiro, tera haleluya, tuzamure icyubahiro cy'Imana. Atubereye maso. Vuga tundenganize cyangwa ati: "Ese ninde urinde se urinde?" Ati: "Ni je Yesu, abo buri guhiga n'abana banjye, abo uri guhiga n'abana banjye, abo buhiga n'abana banjye." Ndabizi hari abakwishyizemo, hari abuzi n'abo utazi, hari abakuvugira mu rwongorerano, hari abacura imigambi, ariko ndaguhanuriye kuri aya manywa, ubareba arimo arabareba ijisho ritari ryiza, arimo arabareba ijisho ritari ryiza, arimo arabareba ijisho rikomeye. Ibyo bavuga n'ibyo bakora, nibashaka babivemo hakiri kare, nibashaka babireke hakiri kare, nibashaka babyihorere. Ntabwo ari we watumye bigenda kuriya, ntabwo ari we watumye bikumera kuriya, nta uruhare ubifitemo. Uruhare rwabo niwo rureba, rurabareba. Akira ubwo buhanuzi mu izina rya Yesu. Nibo bireba. Ndagusubiramo nkubwire ngo ibibazo nibo bireba, si wowe. Nta ruhare rubifitemo. Ababifitemo uruhare bari iyo bari, wowe uri kuri Kirisito, kuri Kirisito. Bazahura nawe, bazahura nawe. Abari i Damasiko bayobowe n'umuvugabutumwa witwa Ananiya, ubwo bo bari mu masengesho. Undi mugabo igihe yaryamye aho, agize ngo arahumura amaso, asanga ntakireba. Wa muhungu uvuye muri kaminuza, mwihangane nkoresha iyi, uvuye muri kaminuza. Kera nshuti zanjye, mu gihe cyacu, iyo warangizaga kaminuza waza guhengamye, barengekaga umuntu akajya areba atya ati: "Oui, ça veut dire que." Agiye kubyuka mu mataratara, asanga ntareba. Ikibazo gihari, abasirikare bo bararebaga, ariko banga kuhamukura. Barakata, basubira i Yerusalemu, nawe asigara aryamye mu muhanda. Bamwe ngo baramufata, baramurandata, barabatese bigende bite? Ijwi riramanuka, risanga abari mu cyumba, rirabwira ngo: "Ananiya, umva nkubwire, uyu mwanya haguruka unyure mu nzira igororotse, ugende, urahura na Sawuri, namufashe." Bwira mwene so ngo yamufashe. Intare mwene Dawidi, haleluya, yari imaze kumufata, ijegeza ibihangange. N'icyo gihangange izagifata, na patoro wawe izamufata, n'umugabo wawe izamufata. Nkomera ku rutugu, umubwire ngo nuriye izamufata, aho izamufata, izamufata, izamufata. Haleluya! Wongere umubwire ngo izamufata, n'umugabo wawe izamufata. Apfa umusengere gusa abeho arame, ariko ntibizafata igihe itamufasha. Nababwire, twajyaga turirira mama. Ntiyagiraga umutima mubi, ariko yari umusinzi de A à Z. Ni wa mukecuru wajyaga umunsi umwe bamukubitiye mu kabari ko kwa Gahutu, numva ndababaye, ngizagaye, nari nkiri muto. Mama yarasinda, tukinginga reka, ariko umunsi umwe yagwiriye ibuye, agushaho urubavu, arasenga, aravuga ati: "Nunkize urubavu sinkorore, nanjye nzakurikira ibyo abana banjye bagiyemo." Yaje mu rusengero ararwaye. Reka nkubwire, hari aho yabategeye, izabafatira. Umugabo hari aho yamutegeye, izamufatira. Iryo korosi umunsi yarikase, niho bazasakiranira, niho bazahurira. Kandi ndimo ndakubona wazanye amaturo y'ishimwe, uyikoreye, ushima Imana. Imana izabafata. Aramubwira ati: "Haguruka ugende muri iyi nzira, Sawuri namufasha." Aramubwira ati: "Nyagasani, ko uwo muntu bavuze ko afite ubushobozi bwo kutwica no kutu?" Aravuga ati: "Byarangiye, déjà fini, namufasha." Ngo agiye kubona, akibitekereza atyo, atungukaho Sawuri bari bamushyize mu nzu, ngasanga asha yatangiye ibintu byo gusenga. Nimumfashe gutekereza uko yasengaga. Nimumfashe kubitekereza. Wa muhungu uvuye muri kaminuza, wamenyera amategeko n'ubukana n'ubukarikare n'ihanjagari n'ibintu byo guhinyura abarokore no kubita imbwa no kubita ibicucu no kubita ibigoryi bitazi kwifasha. Nimwumve uko yasengaga, bati: "Mwami Yesu, uramfasha, urakomeye, ariko mbabarire ibyo amafuti yose." Ariko ubwo arimo arasenga, ari iki arimo? Ngo Ananiya yinjiye, yumva arimo arasenga, azabiranwa n'Umwuka Wera, maze ngo amurambikeho ibiganza, aravuga ngo: "Sawuri mwene data, Umwami wakubonekeye arantumye ngo uhumuke." Imana iguhe umugisha. Nimwumva se? Sawuri mwene data, ndiho ndahamagara Sawuri uri muri iri teraniro, ndiho ndahamagara Sawuri uri aha hantu. Umva mwene da, Umwami Yesu yantumye ngo ukire, uhumuke. Ngo amurambikaho ibiganza, agiye kubonabona ibisa n'imboneranye bivuye ku maso, ngo arahumura, arareba, arambwira ati: "Igisigaye ni ukubatizwa." Ngo aramujyana, baramugaburira, batangira kumwigisha ku gice, aricara ariga. Ibyo wita ko wize, ntabwo uriga. Ntabwo uriga. Iyo utariga aya mahame, uba utariga. Reka da, uracyari hahandi. Baramwigisha, arabatizwa. Ngo amaze gufungura, abona intege. Muri ibyo arembye, ngo sigaho kwizera guke, na wa wundi yakizwa. Ngo wibuke ko Pawulo nawe yari umwanzi w'ibyiza, ngo yamufashe atunguwe, yemera gukiza ubwo, ngo abe intumwa ya Yesu, yamamaza ubuntu bwe. Ndiho ndagutangariza, icyo nshaka kwigisha muri iyi nyigisho ni iki? None ashaka kukubwira ko na wa wundi agiye gukizwa. Ongera umumbwira uti: "Na wa wundi agiye gukizwa." Hari abantu bigize abo kudutuka, hari abantu bigize abo kudukoba no kuvuga ko nta bwenge tugira, niho badukarashije. Aho n'umugabo nka dogiteri, nimwibaze umuntu ajya guhabwa titre ya dogiteri ageze hehe? Ariko umuntu agangara ati: "Ya dogiteri yabari ya fake." Hari terme isigaye ikoreshwa ngo ni fake, batwise ba fake. Mugabo yabona, yakubona usega ati: "Wowe uri fake, biriya mamo ni ibya fake, ibyo ni ibya fake." Ntabwo umuntu wizeye ajya mu bya fake. Ariko reka nkubwire, umuri byavuze ngo nubwo yaba umuntu w'umunyacyubahiro, nubwo yakirusha abandi, Kirisito aramuhebuza, Kirisito aramuhebuza, na wa wundi azakizwa, na wa wundi wakwishyizemo azakizwa, na wa wundi ukuvuga akaguporotikira ngo uve ku kazi azakizwa, n'abaguteranya n'umugabo wawe bazakizwa. Ndabizi hari abantu bigize bagacometse, basa n'abafite urusenda mu kanwa. Umuntu yaza hano gusenga, bamenya ko hari ituro watanze, ajya aba telefone yatanze da. Ariko ubwo muba mwabivuganyeho ra? Burya muba mwabivuganyeho se? Niko ubwo rero bavuze, batangira kwitanga, maze abarahagurutse, 100,000 barabitanze. Ariko muba mwabivuganyeho? Reka nkubwire, abo bagacometse nabo bazakizwa, nabo bazakizwa, n'aba banyamagambo nabo bazakizwa. Uwadukije ni umunyembaraga zikomeye cyane. N'aba bandi bakuroga, umunsi umwe uzabona bazanye uburozi. Reka nkubwire ngo hano umunsi umwe uzabona babuzanye haba udatekereza. Umunsi umwe uzabona mwicaranye aho, nabo barabiretse, bahimbaza Imana. Wibuke ko Sawuli nawe yari umwanzi w'ibyiza. Abo wibwira ko ari abanywi bakomeye nabo bazakizwa. Ntawandushije, cyokora wenda barandushije simbizi, ariko ku rwego rwanjye n'urugero nariho ntawandushaga. Ninde se wandushaga? Ninde se wandushaga kurakara nkajundika peteroli? Murakare wajunditse peteroli, ntawandushije. Ngo ndakajwe n'iki? Nk'uko abakobwa banze kumbyinisha. Icyo cyanteye umubabaro ntazibagirwa, uretse ko nabibagirwe na Yesu. Nuriya twasakiraniye mu nzira avuye kwiga, aravuga ngo: "Urandamutsa cyangwa ntundamutsa?" Icyo gihe bigaga mu byo bita section familiale, bari abakobwa bakuze, sinamenya ko ari nawe nzashaka. Aravuga nti: "Urandamutsa ou bien ntabwo undamutsa?" Nageze aho ndavuga nti: "Nzajya mbaramutsa ku gahato, ubwo banga ku neza, byanga bikunze bazajya bandamutsa." Arandamutsa da, arigura. Ahubwo sinzi impamvu atanabimbaje tumaze kubana. Kuki utabimbaje? Uko waba uri kose, urwego waba ugezeho rwose, nta mutima watabasha nubwo waba nk'ibuye. Niko umuririmbyi yavuze ngo: "Nta mutima watabasha nubwo waba nk'ibuye." Komera Imana amashyi. Nta mutima watabasha. Ejo hari akantu banyuriye kuri radiyo ngo umugore arimo avuga ati: "Umugabo wanjye turabana, twarakundanye rwose, ariko afite inzu yacu harimo icyumba yinjiramo wenyine, jye ntajya ngeramo, kandi hashize imyaka 20. Mungira inama." Nza icyo cyumba cyanteye amatsiko. Ese kibamo iki? Kiberamo iki? N'abo bakinze ibyumba utageramo, n'abo bakinze amakonti utabona, n'abo bakoze byose, iyo mitima iri mu maboko ye. Arayishoboye, arayishoboye. Arayishoboye, nta mutima watabasha. Abandi bagenda bambwira ati: "Byihorere, ubwo mubanya mu mahoro, ubwo wenda icyo cyumba nicyo gituma mubaho." Hari ibyo waretse nawe urapfundikira, urabyihorera. Ayo mabanga azayakumenera yakijijwe, ayo mabanga azayakumenera yahuye na Kirisito. Sawuri akasa asubiye i Yerusalemu. Abatambyi baravuga ati: "Ngaho rero tubwiye, bite? Byagenze bite ko twari twagutumye muri affaire? Byagenze bite?" Avuga ati: "Nimwicare ba nyakubahwa, mbabwiye. Ubu mundeba murabizi ishyaka ryanjye, ubu mundeba murabizi ubuhamya bwanjye ku idini, ko nari ndoze." Hari abantu biziritse ku idini, aba bati: "Jyewe nzajya njyayo numve, ariko ntabwo nzava mu idini." Reka nkubwire, nturusha Sawuri kugira idini rikomeye. Havuga tumva: "Narimo ngenda, nanjye sinamenye uko byagiye, ntabwo narabutswe. Nagiye kumva numva umucyo urantunguye, mpanuka ku ifarashi nitura hasi. Numvise ijwi gusa rimbaza ngo: 'Undenganiza iki?' Ati: 'None rero uko ndi niko ndi, déjà byararangiye, namaze gukizwa.'" Tangira guhangana n'abatambyi, tangira guhangana n'abanyedini, batangira kujya impaka nabo, batangira kumufata nk'umwanzi, batangira kumufata nk'umugome, ndetse baranabigerageza kugira ngo abivemo. Kenshi iyo tumaze gukizwa, hari abantu baza ari intumwa z'abandi n'iza Satani kugira ngo zituvane. Ariko ndabamenyesha ko hari imbaraga zikomeye zirinze ubuzima bwacu, hari imbaraga zikomeye zirinze icyo twahawe, ko icyo twahiswe twakihawe. Ejo nigisha abanyeshuri, n'abahaye ubuhamya, nimba ivuga wenda bene data kuva i Burundi, uwo muntu baramuzi, ni umuntu witwa Daniyeli usengera ku Ntahango w'umudiyakoni muri Sepebo. Daniyeli yari umunyabyaha ruharwa. Daniyeli yari umwe mu mabandi akomeye atanu yibaga muri aka karere k'ibiyaga bigari. Yaduhaye ubuhamya, yaje kunsura nari muri paruwasi ya Gatenga, aduha ubuhamya. Bo bari bafite imiti ituma bamenya aho amafaranga ari, yo bisigaga ku mazuru, yagira ati amafaranga akaba yayumvise. Hari abo bita amajyambazi, ndugu yangu, batari babandi b'intoki ebyiri, bajura bitwaga ba Rucuro, nimba avuga muraza kubamenya. Bo bose bari muri timu imwe na ba Daniyeli. Barafatwa, bamwe bararaswa, abandi baracika. Hari abo barasiye no mu Rwanda, abibuka ayo makuru barayazi, igihe cya ba Rucuro. Abagabo babayeho bakora uwo mwuga. Uwo muhungu baramufata, Daniyeli, unamurebye ariko ndugu uko angana bene ahahe, ni nk'uko wafata aya mabafure abiri, afite ibintu aha ngaha, afite n'ibizigira bimwe bakoresha za gatarina, ngo bayikubitagaho inzugi zose uko zikurikirana zikagwa. Baramufata bamushyira mu Mpimba, muri gereza yo mu Mpimba i Burundi. Agezeyo baramutorotira bakoresheje amashanyarazi, bakoresheje inkoni, baramutwika, baramukubita, bamukorera byose bishoboka kugira ngo avuge. Uko bamusohoye bamutorotira, babaterekana: "Genda arengana, ni ikihe kimenyetso se? Ntabyo nzi." Bongeye baba bati: "Njyewe ntabyo." Uko babikoze noneho bamushyira mu kato abamo, bayemo imyaka irashira. Ko bamubaje bageze baravuga ati: "Murekere yaheremo." Nuko munsi umwe mukozi w'Imana witwa Pastor Samuel, Reverend Samuel, jya kwigisha mu Mpimba muri gereza. Sinzi uko Imana yagiriye ubuntu uwo muhungu, baba bati: "Mufungure na ba bandi baruharwa nabo baze bumve." Haraza arumva, yumva aya magambo, imbaraga z'Umwuka Wera nk'izafashe Sawuri nazo ziramanuka. Reka nongere mbabwire, ubutumwa bwiza bufite imbaraga zihagije zo gufata umuntu uko yaba ari kose, nubwo yaba afite umutima umeze nk'ibuye, Umwami arawushobora. Komera Imana amashyi. Umva mama, uzajya umureshya umurarike, azanga icyumweru kimwe n'icya kabiri n'icya gatatu, nagera aho agutera ibyatsi, ariko umunsi umwe amasengesho yazumvikana, uzisanga yageze imbere y'Imana. Ujye umurarika na wa mwana wawe, ujye umurarika. Haraza aricara arumva, maze ngo aho yari yicaye ijuru riramugwira, Umwuka We aramufata, atangira kurira, tangira kurira. Baramwegera bati: "Bite?" Ararira, araboroga, aravuga ati: "Ndagira ngo Imana imbabarire, ndagira ngo Yesu ambabarire, nakoze ibyaha byinshi, ndagira ngo mbyature mbere y'umukozi w'Imana." Tangira kwatura, ahubwo ati: "Mwanyemera mugahamagara ba procureur, mugahamagara abacamanza, nkatura bahari, ko ibi bintu ntigeze mbibemerera kuva nabaho." Ngo bategura umunsi, araza aravuga ati: "Nijye wibye runaka, nari ni team iyi niyi, nijye wibye runaka, nari ni team iyi niyi, nijye wibye runaka, aho hose nijye wayibye, amafaranga nibye naho nibye nabo nishe se nta nubwo nzi, sinanabamenye, ariko nsabye Imana imbabazi, kandi nsabye n'igihugu imbabazi, nsabye n'abaturage bose imbabazi." Yabikoraga arira, abantu bose baravuga ati: "Bibaye bite?" Abanyuru bose barafatwa, uwo muriro ukwira hose. Reka nkubwire, arakizwa. Amaze gukizwa baravuga ati: "Ubwo yihannye n'imbaraga z'Imana, tumufungure." Baramufungura. Ubwo nari i Burundi yari umudiyakoni uri kunsavinga, niwe wangaburira. Komeye Imana amashyi. Bene data, reka mbabwire, ijambo ry'Imana ryifitemo imbaraga zikomeye. Icyo nkubwira cyo, nuriya azakizwa. Ongera umumbwire ngo: "Nuriya azakizwa, nuriya azakizwa." Kandi nawe uko waba uri kose uzakizwa. Reka ndangize ku buhamya bwanjye nababwiye mpora mvuga. Nanjye nagize umugisha muri uko kwigira akagarara, naragarambye meze nka fer à béton ihagaze. Najya no mu kiliziya nkajya kwica misa z'abandi. Twakwikiraga imisumari munsi y'inkweto kugira ngo dukange padiri n'abakobwa barimo hose. Pa, pa. Ibaza aho umuntu aba umunyabyaha kuzageza n'ubwo ajya mu kiliziya ntacyo yumva. Abenshi bapfa kujya ari uko bameze. Ukajyana n'inzoga mu kiliziya, yazamura twarabimenye kunywa wenyine, ntabwo uzajya unywa wenyine natwe ngo dutahire karisitiya yonyine. Yazamura ati: "Mwakire abandi," bakazamura uducupa. Hari ku munsi umwe mukobwa arandarika, sinamenya aho anjyanye, nkagira ngo tugiye kubyina, ngiye kubona mbonanyije mu rusengero rw'Imana. Umwigisha w'uwo munsi aririmba indirimbo ngo: "Nari mboshywe rwose mu mwijima mwinshi, ngo ntabwo nari nzi Yesu wavuye mu ijuru, ngo none yambohoye ingoyi zose nari mfite, ngo ubu nsigaye ndirimba Yesu, ngo ni igitangaza pe, ngo ni igitangaza pe, ngo ubu nsigaye ndirimba Yesu, narakijwe." Aririmbye, ngiye kumva numva ntangiye kurira, abwirije numva ntangiye kurira. Kirisita aba aramfashe, nanjye arambona. Uko waba uri kose, uwo waba uri we wese, ibyaha waba warakoze byose, umunyembabazi arahari kandi umunyembaraga arahari, yiteguye kugukiza no kukubohora. Ndashaka gutangariza umuntu wicaye muri iri teraniro utarakizwa, utarakira agakiza, uyu ni umunsi we wo gukakira, uyu ni umunsi we wo gukirizwamo. Iyakije Sawuri kandi zigakiza uriya, nawe yagukiza kandi yakubohora ikubohoye. Niba uri hano muri iri teraniro ukaba ukeneye gukizwa nk'uko nguko, zamura ukuboko, Imana iguha umugisha. Zamura ukuboko, shyira ukuboko kwawe hejuru, Imana iguha umugisha. Kuzamure rwose, kuzamura udatinya, kuko iyo nzira ushaka kunyuramo niyo n'abandi banyuzemo. Zamura ukuboko aho uri. Haguruka, haguruka, tugusengera Imana. Haguruka, tugiye kugusengera Imana, tugiye kuwusengera nk'uko Ananiya yasengeye Sawuli. Haguruka nawe, we wazamuye ukuboko, komeza uhaguruke, uhagarare. Haguruka niba uri no hejuru, zamura ukuboko, turakubona, turakwakira. Umwami agukize muri iri teraniro, akubohore. Mutere intambwe muze hano imbere, mutere intambwe, mutere intambwe muze hano imbere. Dukomere Imana amashyi tubakira, twakire uyu munyago wa Kirisito. Ngwino nawe, tera intambwe. Niba uri no hejuru, baguha umwanya, baguha inzira, umanuke neza uze imbere y'Imana. Natwe twiteguye kukwakira, natwe twiteguye kugusengera no kugusabira Imana yo mu ijuru ibohora umutima wawe, ibohora ubugingo bwawe, igukize, wakira agakiza ka Kirisito uyu munsi wa none, ubone amahoro mu mutima wawe. Nta mutima n'umwe Kirisito atabashije. Imitima yose, naho yaba imeze nk'ibuye, arayishobora. Zamura ukuboko aho uri, utera intambwe, Imana iguha umugisha. Zamura ukuboko nawe niba uhari, turiteguye kukwakira. Uyu ni umunsi mwiza wo gukirizwamo, uyu ni umunsi mwiza wo kwakira agakiza, uyu ni umunsi mwiza wo kubohoka. Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Muhe uwo mubyeyi umwanya nawe atambuke, natambuke tumwakire. Niba uhari nawe, komeza uze. Uyu ni umwanya wawe, uyu ni umwanya wo kwakira agakiza, uyu ni umwanya wo kubohoka, ni umwanya wo kwakira Umwami Umukiza wawe. Dukomere Imana amashyi twakira na mushiki wacu, nawe Imana imuhe umugisha. Tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana. Imana ibaha umugisha. Uracyabitekerezaho se? Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha, Imana iguha umugisha. Muri Kirisito harimo imbaraga. Hari abandi banywa itabi rikabarenga, akazagira ati: "Sinzarikira." Ariko muri Kirisito harimo imbaraga zagukiza itabi, harimo imbaraga zakubohora mu nzoga, harimo imbaraga zakubohora mu busambanyi, ukagira umudendezo, ukabona amahoro. Dusenga Imana, tugiye kubasengera. Murakuze, muzi icyo gukorwa, icyo mukoze murakizi. Hari igihe dusengera umuntu ariko ukabona ari umwana muto, atazi neza icyo ahisemo, ariko mwe muri bakuru, muzi icyo muhisemo. Icyo muhisemo ni ukwakira Kirisito, icyo muhisemo ni ukwakira agakiza, mukava mu byaha mwagendeyemo. Umwami nawe yiteguye kubababarira. Ndagira ngo mwature aya magambo, muvuge ngo: "Mwami Yesu, turakwakiriye, tuje imbere yawe, tukuzaniye imitima yacu n'ubugingo bwacu. Ibyaha twakoze byose twemeye kubireka. Amazina yacu uyandukure mu gitabo cy'urupfu, uyandike mu gitabo cy'ubugingo, kandi uhereye umunsi uduhe kuba mu nzu yawe no kugukorera. Tubisenze byose mu izina ryawe ryera, amen." Dufatanye kubasengera. Mana, turagushimye, turaguhimbaje muri uyu mwanya mwiza. Turagushimiye kuri Imana ikiza, turagushimiye kuri Imana ibohora, turagushimiye kuri Imana ikuraho, turagushimiye kuri Imana ishyiraho. Uri Imana ihindura, uhindura imitima naho yaba imeze nk'ibuye ikaguhindukirira. Turagushimira kuri Imana ikiza ibyaha, igakiza ibyago, igakiza amakuba. Icyubahiro ni icyawe, Mana. Reka muri uyu mwanya mwiza aba baja bawe n'aba bagaragu bawe turabasabiye ngo ubabohore, turabasabiye ngo ubakize, turabasabiye ngo ubababarire, turabasabiye ngo uyu munsi wa none amazina yabo uyandukure mu gitabo cy'urupfu, uyandike mu gitabo cy'ubugingo, none bafatane urugendo, bafatanye natwe gukora umurimo w'Imana kugeza igihe uzazira ukabatwara mu bwami bwawe. Urakoze Mana, turagushimiye, tugukomeye amashyi, tukura ubwatsi mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Munyure hano muvugane na bene data, muvugane.